Yeah, J Stone on the mic, straight out of Malco, kiribata side. Tawumenya agahinda k'umutima iyo abantu baginduka wakoraga ibyo wabakoreye byose, but I'm still standing, still breathing. Let's go! Nari ndi kumwe nabo twanywaga icyayi mu gitondo, banshuka nk'inshuti nyamara bafite umugambi mubi inyuma yanjye. Bampa urukundo mu magambo, amaso yabo akambeshya, ngabaha umutima bo bakampa ibikomere. Ndatiyo nabakoreye ahubwo narabubakiye, ariko bo barandegukanye banjyanga imbwa irwaye. Kora ndaruhuke bose ndabashigikira, none jo baravuze ngo J Stone n'umwanzi wabo. Ndi umwe nubwo bose bampemukiye, nsigaye nje n'umutima wanjye urira nk'uruhinja. Ndamahoro mfite gusa umuji nyuranyuzura nkaho Tupac yavugiye mu ndayi medakayi nadaca. Abiti mukamenya bose barandekeye, nge sinigeze mbareka. Gahinda kanjye ndatwika amarira bampemukiye, ariko sinzareka kurwana. Gahinda kanjye Abiti mukamenya bose barandekeye, nge sinigeze mbareka. Gahinda kanjye ndatwika amarira bampemukiye, ariko sinzareka kurwana. bavuga ko urukundo rutaramba mu isi y'abanyabinyoma, narabibonye n'amasabo twari kumwe barandenyeye. Umunsi umwe baravuga ngo ndi umuvandimwe, ejo bahinduka ng'abanyamanga. Narakubitanye n'ubuzima nasha bantakoze ngo bantere ipfunwe, ariko sinigeze mfukama ndatari riri kukuri kwanjye ngapaki muri changes. Ndavuga ukuri dagemkina ibintu ubuzima, abanzi benshi inshuti nke, ariko mutima wanjye uracyafite faith kumana. Iyo wambonye useka tukeke ko ndababara, agahinda kanje kagenda ng'umwijima nigashira, ariko ndacyagazi rikyandika kuko indirimbo niyo marira yanje. Dawe ukigira ngo agukunda ujo busa, bose barashaka ibwoba bundi bagutumite inyuma, ariko J Stone si umwana ndabazi, ndabumva bavuga ko ndi mubi kuko ndavuga ukuri. Fake love everywhere, mbese kwisi yacitse ndi ngatoge angel, umwijima unyirukaho ariko sinatsika. Ndacyanika ndacyavuga ibi bikomeretsa ariko bituma nkomera. Yeah, agahinda kanje ndi mukamenya, ariko niko katumye mpinduka uwo ndiwe. J Stone from Malco, kiribata forever. Dabo ndi ibinyoma, ndi ukuri. Peace to the real ones, rest to the fake ones.